Ngo harimo inyama, igihe naririye njye nazibonye. Ariko bosi, uzi n'ikindi? Uzi n'ikindi? Uzi ko ibyo biryo by'uri kurya aribyo nari nategesheje imbere? Aha turashize noneho. Natwe utashyizemo umunyu. Ibi biba ari ibishyimbo n'amafaranga naguhaye, ntushyiremo n'umunyu. Ndakuzanira aside ushyiremo. Aha turashize noneho. Uyu mukozi nzamugenze gute kabisa? Si umuntu umva, manza kubwira ibintu ugiye kunkorera. Ugiye kwa kugenda uvuga ngo "Bosi, ndi igikeri go go, bosi, ndi igikeri go go." Subiramo, subiramo. Navuga ndi nzakongera amafaranga. Ndavuze ngo subiramo: "Bosi, ndi igikeri go go. Bosi, ndi imbwa y'imbwa y'imbwa, bosi, ndi imbwa nyayo nyayo." Subiramo. Ndaguhereza miliyoni. Subiramo: "Bosi, ndi imbwa nyayo." Ayiwe, ayiwe, uranyishe, urandahiye, ayiwe, urandahiye, ukabyara ugapfa pfa, ayiwe. Utanduranije. Mwana mama, mbasha, mwana mama, mbasha, mbasha we. Ndi kubona izuba ryansanze mu nzu. Ndi kubona izuba ryansanze mu nzu, izuba ryansanze mu nzu. Wagira ngo uko umuntu aryamira ariko n'inzara yiyongera kabisa. Bazivamo. Yes, boss. Gira vuba unzanire bya biryo byaraye. Ndi kumva sinzi ikibazo mfite, banze nkikemura. Dore ko bavuga ngo nguzaniye kire ya orge, mana y'Imana. Zana turebe, ndabizi wasanga unzaniye nk'ibishyimbo by'imparagada wambi. Akora kare kare shikira. Basiva, ibi ni ibiki? Mbo ibyo ni ibiryo byo mu Butaliyani. Ibi biryo, ibyo bishyimbo bitekanye inyama, amafi. Tamiraho wiyumve inyama n'amafi, mana y'u Rwanda. Amafaranga naguhaye umpaye ibishyimbo bibereye aho koko? Muno harimo inyama sangiye, ifi, umuceri, byose ni ibishyimbo. Uyu mukozi nzamwe ibi bishyimbo se? Izo nyama ziri he? Izo. Inyama ziri hehe? Tanga izo mwa cyane amaso kugiraga abakadata. Natwe utashyizemo umunyu. Ibi biba ari ibishyimbo n'amafaranga naguhaye, ntushyiremo n'umunyu. Ndakuzanira aside ushyiremo. Wanjye uyu mukozi nzamugenze gute kabisa? Si umuntu uri kurya ibiryo ngo nta munyu ntake. Bazivamo, bazivamo, irire naho ibindi bireke. Shaka igikozi kibi we. Kozi wa mbere w'igihanyaswa wa mbere uzi guteka ibiryo byavuye mu muntu. Harimo inyama, harimo inyama, ko ntari kumva naka harimo inyama. Ziri hese? Wanateye ibishyimbo gusa nuko mbyutse hari izo njabasi. Ntabwo bose uri kumira akabe utaramba ngo nanjye ndamirewe. Utamira iki? Utamira iki? Kugira ngo uri kurya ngo uri kubitsa se nawomba ndanaduka ariko uvuga ngo Inyama, ibyo wahashye wabimaze, none ukumpereza udushyimbo tungana urwara. Fara izo njaba se z'intoki uri kuza uri None wobireka, wobireka bose pura rero wowe ibyo bijya ubiretse nohita ngwemera basha uri bosi wa mbere kabisa uramutse ubyanze. Akumva imbere cyabuze gushyiramo umunyu ngo bose bose ngo harimo inyama, ngo harimo inyama, igihe naririye njye nazibonye. Ariko bosi, uzi n'ikindi? Uzi n'ikindi? Uzi ko ibyo biryo by'uri kurya aribyo nari nategesheje imbere? Urahiritse amagana atapasiteri bazimba. Nibyo. Ibi biryo uri kurya ndabyo nshaka, ndabyo ngikeneye, nari nabitegesheje imbere. Ndagaswi mu gitondo buracya wasaye da. Nawe kuramo. Uraba uri ku musore mu bandi, wallahi wa kibaro. Ibyo biryo nari nabitegesheje mbere. Munsi twapfuye. Kondo wari uri mwiza se sha? Mana y'i Burundi, mana y'i Rwanda we! Sangira gusa, nakwimye njyewe. Ukuntu wari mwiza. Njye nakwimye, dusangire. Usangire nande? Umva bose byimarire n'umushahara w'ukwezi, ntuzambembe rwose, kuko aho ugiye, mana y'i Rwanda. Dusangire. Uko niwumva bari kuririmba ngo heza mu ijuru. Dusangire. Usangire nande? Iravuba, pfa utanduranyije, pfa utanduranyije. Hanyuma kakasa n'abariyora wese nta mu ndirimbo bako abakwanduza muri aho. No kujugumba hanzira. Abakwanzivamo muri ahora ngo baziva bajya birakuye biraha. Wowe ninde ukomangaye? Ni ngewe bene banyu. Ni Karisa, komeza winjire. Icyo kirimo arima ngo ntibazivamo, sinzi iyo cyoromeye. Yagiye hehe si? Komeza winjire, cyo nyaruka winjire, nta kibazo. Ambaye ingariye. Ni karibu. Mera cyane muvandi. Ni karibu, ni karibu. Rega hari haciyeho n'igihe kabisa. Cyakabogi, cyakabogi, usanze turi no ku meza. Muri no ku meza, ngeze muzima ndacyajyamwa. Usanze turi ku meza. Ntabwo ibyo si ni ubuhe bwoko? Ibi biryo. Ibyo si ni ubuhe bwoko? Si ngo ndacyabijyamwa yewe ari haraguru. Mbwira mwira wanjye ti rwose ti ngwino ufashe agacupa. Ngize guca uducupa ndugira utu. Tubiri twose. Dugize utu, abo bati rwose ti ngewe ti buriya ti ibintu byo kunywa cyane kandi ari umuntu ugiye kureba. Agiye nogerayo nageze mu kariro, mbe muvandimwe wanjye. Yego. Nawe ubundi se amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Turaho, imvura iri kugwa. Imvura iri Mbese kugwa. nta kimana itadukorana. Rwa rutoki rwanjye rwepfiriya mu mubande, ubu ngubu ejo bundi uzumva nguhamagaye ngo uze usome kukagwa. Oya. Ibintu bisigaye. Ngewe mberuka amaze iri kwana. Mberuka amaze iri kwana, ndavuga ati tambaye ingariro sebuja wawe bazivamo ti hejuru y'urutoki tubura ngiye gusoma ku nzoga. Ibishyo si ni ibyahe buri mu gitondo kumbyukiza ku mafiriti gakonje. Amafiriti. Ambaye buriya gutya mvuye mu rugo maze gushwana nawe, ndavuga ati wamubona reka guteka umureti, ya mureti njaka ifiriti ikonje ya buri mu gitondo Ifiriti? Ifiriti ikonje. Uruzi ifiriti ya mu gitondo ikonje iraburira agatsindwa n'Uwiteka. Buriya mvuye no mu rugo maze gutongana n'umugore guhora arangaburira umureti, uwo mugore ndowomwirukana. Ahubwo reka ngo unywaga amata gatetse. Amata. Gatetse uraganywa? Amata gatetse ndaganywa. Nanjye mwa ndaganywaga, ariko Nawe uraganywa? Ngari kumerera nabi mu nda, ngari kumerera nabi mu nda. Mwamve nje ngumva asha kujya inama. Ariko se inyana y'imbwa gaca nyina ngo ni Karisa, ngo amafiriti, ngo amanyama, ngo amata. Njye nzara kungaburira ibishyimbo bitanageretse, ngo mugore wanjye nzamubwira tuzamwica ukicwa n'agahinda we. Ariko si ibi bishyimbo ibyo bari bandugiyeho, wabigihereza nacyo kigapfa. Ariko ndeba ukuntu nashaka ngiye amazi yo kunywa bamwe bakinyuka. Ariko muvandi, ndi kumva wajyanye indekerezo kure. Buriya wajyanye intekerezo kure. Oya. Oya, aho ubundi. Ahubwo se uzi ngo noneho aha ngaha kwa hari ibintu, ibiryo byo mu twebwe, dore ibintu by'amafi dusigaye tuvuga ko byaduteye ikibazo, tubivuga. Ndacyabijya Nta kintu se. waburira iwanjye ko gerageza wumve, koramo wumve, ntacyo byaba. Ndacyabijya si ibiryo si? Koramo wumve. Ibiryo. Koramo wumve. Ndacyabijya si njye? Kibiriye cyoga. Kagiraga nawe kigomera nabi, kigomera nabi rwose. Komeza urye, hano wageze iwawe. Nta kibazo, ariko buriya. Mbuye na Nyuza nabazivamo. Wari uzi yuko umugore wawe asigaye ajyana na bazivamo ahantu utazi, ahubwo njyewe buriya ntabwo. Karisa, reka ceceka, ceceka. Mana, ndabikubwiye. Madamu Kamari nabazivamo kiriya gipagasi. Kamari wenda kubwiye, waragenderewe. Guca inkumi y'ingoko nako waragenderewe, mwana wanjye, mwana wa mama, waragenderewe. Usanga ariyo mpamvu cyari cyanduzira. Ejo bundi nabasanze bari muri firingi. Hajya firingi ni iki? Firingi. Firingi. Ndari firiki, firingi, vuga firingi. Firingi. Yawe ndabasuhuza, mera nk'umuntu utabitayeho, kati none tibiki, ati ni byiza, Kamari se yariyo ati. Ariko uvuga unarya. Oya, ndi kujya buriya ngomba ndi kumanza nawe uhuha hati kamanze mbari mu ngo bari ngo ariko buriya ibishyimbo biraryoshye yambaye. Ibyo biryo binyibukije kera turi 1090 ikahe. Ariko bino biryo birimo umunyu mwinshi. Bino biryo biraregeje. Ndabashinzwe bino biryo. Njyewe si njye nahaze. Wahaze. Njyewe aho ubundi. Ahubwo sinda amazi ko ndiko. Amazi se? Ndikumva gukuguru kwa nawe. Amazi se ngo kira amazi yagiye. Gagiye. Amazi gagiye. Yose ndomuvomaga. Oya, amakire mbaga umukire. Ariko bino biryo mwa. Mbaga umukire. Bino biryo. Umukire, njyewe mbaga umukire, siko ndi kubona byose ubisigaje. Oya, buriya mvuye mu rugo maze kurya umureti wera nguhaze, ariko bino biryo naryo nakubwiraga. Aho ubundi umunsi umwe wa wanjye ngo. Yambaye ngarara, pasiteri bazivamo. Amazi kivuye he? Karisa, Karisa. Ye komera cyane, baziva. Mubu uri kurya. Ndi kujya. Reka nkubwize ukuri, imbeba yakurikiranye akaryoshye munsi y'urugi yakurinda y'akabati. Iki se kivuye he? Iki? Niko umvise iryo jambo rya mbwiye. Niko shaka uri kurya ngo uri kubita ibyo by'uri kurya, uzi ibyo ari byo? Oya, siko nsanze sobuja ari kurya n'abatekanye hano ni ngo mu bundi kwindisanga. Nira ninga mbabaje n'ubwo mutwe ugiye gushyira kubi gucurika ijya ushyiramo agatege, maramo maramo. Ubundi nakubwiye inda yawe ubu ngo dore ngo kirareba ngo icyari ibiryo by'umwana. Ibiryo ngarya. Ibiryo ukarya, ibiryo ukarya. Ubuse sha iyi si isanduku y'uri kurya? Sanduku si ko bambwiye ngo ibifite ipemba ni Irire kiba kigira ngo ibigambo. Umupfusi ni bino biryo. Umva sha, dore bahena ndanyu ariko ukoshye, bahena ndanyu ariko ukoshye. Honyoye. Ariko ukoshye mira minga, komeza ujye, komeza, komeza. Nakayi nahoze ndi. Komeza se turirimbe vuba. Nakasi. Komeza turirimbe vuba wa muhariwe. Napfa nzi. Komeza. Eh? Irya. Ndapfuye, ndapfuye we bajyaboye we, ndapfuye we, ndapfuye, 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 mundabare, mundabare, mumbabazi. Mwambe nijyane ya mikrofone nawe si wowe. Ewe data we, we data we, ayiwe Kalisa, uranyishe we, uranyishe we, uranyishe, uranyishe, uranyishe. Kwiga kwiga. Uranyishe, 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 uranyishe. Ntabwo si wopfa. Ayiwe, ndapfuye, ndapfuye byanyabyo we, bure bujyanye gushinyika amenyo gute, ndapfuye. Twegera. Mumba amazi we, mumba amazi. Udasanze. Mumba amazi wewe, munda haradiye we. Inda ako gahuru kawe. Ewe data we. Ako gahuru. Wa mugabo, ibyo unkoreye, nje kukubwira amabanga, be njya kugusura none urambotoye. Ngo njyewe ngo mu gitondo ngo amavuriti, ngo inyama, ngo amata, wakiri marima we. Ibisi ibishyimbo byanaryaga. Uranyisha ukaba. Ibisi ibishyimbo byanaryaga, ngo amafiriti, ngo ngwaga amata, ndaganywaga. Uranyishe akagwa kugasebwa wanya nibwo uranyishe. Yego. Uranzu naranyigaranzuye. Nawe wajya wabyumva. Aranyigaranzuye mwa udegera. Umva, wamva bare iyo nsara z'intoki mukundebera de. We ubundi reka manze ngubwire, nakubwiye ubugambo bwawe, inda yawe. Ngo njyewe umugore wanjye ngo atekaga ngo inyama yamaze, ngo ntizongera kuzirya. Ndabona kubijya. Udapfa benshi. Uranyishe, urandahiye, ariko abanyarwanda rusubiramo. Kurahiye si ubu, nawe wajya wakinduka. Icyo nzi yuko nzana kugaruka sha, nzana kugaruka. Uwo muzimu gwawe ntacyo gondwana na nyine. Niko mbwiye sha, niko mbwiye. Uranyishe, urandahiye, uranyishe, urandahiye. Ariko bosi, nawe ngubwire. Bazivamo amazi wo Uri kabyara. ndokoke, uri ndokoke wa rugabo. Bazivamo bagomba ku mazi. Uranyishe, urandahiye. Bosi, umuntu niwe umukinduye, una muntu niwe umukinduye. Eh? Kandi koko niwanyu barabisiguye. Njyewe. Mbwiraga indaraza, indaraza. Njyewe ibisiwe wabirose. Ninde? Wowe. Karakunera, karakunera. Eh, Polisi itabihasanga. Bage. Polisi itabihasanga ikamfunga. Aguhunga. Bazivamo ndakongera umushahara. Imigara mugiba mugara, nanjye sinajya naba umukozi muzima ye. Ubijyana, ubundi uri umukozi muzima. Yego ye. Babariza, bijyane. Jyana, kajyana uboshye. Bijyane, ujye kubibika. Nawe yakujyana koko gereza mageragere. Eh. Kugukubita. Sinajya kumwishe. Kugukubita bagucuritse wambaye ubusa nayemba, kugukubita bagucuritse ngo umugore wanjye ngo bazivamo ngo aramuteretaga. Umukozi mwiza. Umukozi mwiza. Ifata ubijyane, polisi itabisanga hano. Ifata, polisi itabisanga hano. Ifata. Ayiwe, ayiwe, uranyishe, urandahiye, ayiwe, urandahiye ukabyara ugapfa pfa, ayiwe. Utanduranije. Mwana mama mbasha, mwana mama mbasha. Afasha. Mbasha we. Utanduranyije. Hora, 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 boss, boss. Oui. Nanjye ndagunze. Sinajya umwishe. Isazi nayo yarandumye, nayo mba ndayishe nganzwe wowe mbimbi. Umukozi wanjye mwiza, nzakongera umushahara, ntabwo ari njyewe umwishe. Mu mwaka w'2100, w'2100. Nzakongera amafaranga si Urukwavu narwo urukwavu rurarwurebaga narwo nararwishe urukwavu. Nzakongera amafaranga, sibyo? Nganzwe wowe w'imbimbi. Nzakongera amafaranga. Nogukubita nkakuvunjavunja, nkakukanjakanja, nangiza nkagucira hariya. Kubera ko umubonye umuntu apfuye, niyo mpamvu uri ukuntu. Oya, nawe si wajya wabona. Ntabwo uzi ko ndi bosi wawe. Wajya wabona wamubewe. Ntabwo uzi ko ndi bosi wawe. Basi, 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 basi. Azivamo. Urigi bosi ni igikeri. Mbasi. Bosi ni igikeri nyamabondo. Mbasi. Umva manza nkubwire ibintu ugiye kunkorera. Ugiye kugenda uvuga ngo bosi ndi igikeri go go, bosi ndi igikeri go go. Subiramo. Subiramo. Wakomeza navuga ndi. Nzakongera amafaranga. Ndavuze ngo subiramo, bosi ndi igikeri go go bo, subiramo. Ndi bosi, ndaza kuguha amafaranga ayo ushaka yose. Subiramo. Ndaza kuguhereza amafaranga. Bosi ndi igikeri, ma bosi ndi igikeri, simbivuze basi. Subiramo, subiramo neza, bosi ndi igikeri. Subiramo neza. Ndaguhereza amafaranga gusa mfite, sibyo? Bosi ndi igikeri, bosi ndi igikeri, go go, mbabarira, ndaguhereza amafaranga yose ushaka go. Ikizamini cya mbere uragitsinze. Musi, sibyo, ndakongera amafaranga ngiye. Ugiye kuvuga ngo urumva bosi. Boss ndimbwa yimbwa yimbwa, boss ndimbwa nyayo nyayo. Subiramo. Naguha amafaranga. Vuga se. Oya, nusibye ni ukubwira. Subiramo. Boss ndimbwa yimbwa yimbwa, boss ndimbwa nyayo nyayo. Subiramo. Ndaguhereza miliyoni. Subiramo. Boss ndimbwa nyayo nyayo. Asoro kunkurasha byose kuko kubonye nishu nako ni wowe umwishe. Ejo umuntu reka mbamagara ahubwo. Oya oya, reka ukumbwira ngo Ndasubiramo. ndaguha miliyoni. Boss ndimbwa nyayo nyayo. Ndaguha miliyoni. Miliyoni. Njyewe. Bose ndi imbwa nyayo yimbwa yimbwa, ngo mbabarira ntube ako si wowe ubundi wishe umuntu. Narabikubwiye, narabikubwiye. Imbeba yakurikiranye akaryoshye munsi y'urugo ihakurinda y'akabati. Ako negera ijoro ko ndabigenza gute mana yanjye? Weganje. Ibi bintu noneho ndabikora gute? Baguhekenya na yimwe. Ibi bintu ndabigenza gute ko uyu mukozi Dore dore ingoko. Kugira ngo Ingoko irarambitse. nteze abantu koko. Dore ingoko irarambitse. Ariko n'ubundi cyo cyane muruzi nuko mfite amafaranga, uramutinda ari kuntera ubwoba gute sike? Mfite amafaranga kuri polisi, ndabaha ruswa bafunga kino kirimo arimo ndikwirwa. Hakoma ako mafaranga uragatanga muri leta. Iyi ni leta y'u Rwanda, ndaruswa iba agaswi, ruswa yararandutse. Bazivamo urye. Ugerageza hamwe. Birenga uwo munwa nawe ndagukurikiza. Ahubwo wowe wenda wungana nabwiye ngo yino leta y'u Rwanda ruswa yararandutsemo, ndakurahiye. Ndagukurikiza uriya wamubonye. Ruswa. Wamubonye uriya mukozi. Ruswa, ruswa, ruswa nyana y'imbwa. Ahubwo bagukanandika ibesha ugira ibyo ugira hano ngo ruswa, ruswa. Muri leta y'u Rwanda sha baracyatanga ruswa muri leta? Ngo ruswa, ruswa, mwene leta y'u Rwanda bagitanga ruswa amahimba. Nagira muno mundo uno mundo. Ikizamini ngiye kuguhereza, ugiye kunyara muri iyo pantaro mbone zitoze. Oya, nawe aho ngaho unose amafaranga rwose ntabwo ndaguhereza. Utagamba, tagamba, tagamba ko ngiye kugushushanyaho ko wishe umuntu. Siwe baroze umuntu agapfa, none uri kubinkiraho, uri kubinkiraho gute? Mareze umuntu agapfa ngeraho. Kandi njye nari nakubwiye ngo uriya kiriya kintu n'inda yacyo nacyo cyabiryaga kizi, cyabiryaga mbikibwiye. Ahubwo wanyarahise uko atari wowe wakindutse. Ngiye kimara kumbwira ngo washyizemo sumu ya panyina nanyweye amazi. Ngo? Numva kiri kumbwira ngo nese ngo kuri kunywa amazi ngo ntabwo abonye ukuntu abandi biyahuza byeri. Umva ukuntu uri ka gaceri uri ukirimira hatatu. Njye nanyweye amazi menshi. Amazi menshi? Kiriya kirimo arimo gipfa kumiragura, ntabwo kibizi. Ntabwo uzi ko ibyo tuvuganye byose mbe ndi kubirikodinga. Bazivamo, nakwica, nakwica uri kodinga. Have mu mwobo ngisi kundinyisha wowe. Nonse ushaka iki? Kundinyisha. Ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka iki? Ndaguhereza 2 miliyoni noneho. Alo. Ndaguhereza miliyoni. Neza neza turi kuvugana ni kuri RIB. Mana y'i Rwanda. Muze mugenzure iki kirimarima ngo ni ikibosi cyakoze ibintu cyakoze nta kibazo ujya ndaco ndaco. Ubabwiye. Ndabaretse. Ushaka angahe? Twumvikane rero bose. Ushaka angahe? Bo ugiye kumva amafaranga 5 miliyoni. Akose bazivamo kuza akazi nkora. Uri kumva ku masiko ewe. Ndi kubyumva. Kawe wowe ndagushinura. Njye ndi boss. Kandi ndagushinura. Njye ndi boss. Vuga vuterete kumatere pare kunyo. Jésù. Vutere. Jesus is Lord. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Ó já mi lára. Vuga ngo vutere vu. Vutere. Kumatere. Kuma. Kumanyo. Kuma ibyo bintu by'ibitutsi, njye ndi umubosi, ntabwo nabivuga. Data we, data we. Asibaza uruko ureba ukuntu uri kumfata ngo ni ukubera ko twisha umuntu.